Urutonde rwa bamwe mu basirikare bari bakomeye bari ku isonga ryo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside mu bo bayoboraga ndetse banagize uruhare rukomeye mu gucura umugambi wo gukora Jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Ndagusuje wowe tubanye muri iki kiganiro tugiye kukibagezaho n'umubyeyi Dina nk'ibisanzwe. Bamwe mu basirikare b'abagome bakomeye u Rwanda rwagize ku mwanya wa mbere hariho Theoneste Bagosora. Theoneste Bagosora yavuze ku 16 Kanama mu mwaka w'1941. Yahoze ari umusirikare mukuru mu Rwanda, azwi cyane cyane ku ruhare runini yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Akaba yari yarakatiwe igifungo cya burundu n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'u Rwanda ICTR, igihano cyagabanijwe kugeza ku myaka 35 y'igifungo mu bujurire. Bagosora yavukiye i Giciye, hahoze ari muri Perefegitura ya Gisenyi. Mu mwaka w'1964 yarangije muri École des Officiers, ishuri rikuru ry'abaofisiye i Kigali. Aho yakuye ipeti rya Suriyetona, yakomeje amasomo yo mu Bufaransa. Mu mirimo ye ya gisirikare yabaye umuyobozi wa kabiri w'ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali ndetse anayobora ikigo cya gisirikare cya Kanombe. Yashyizwe ku mwanya wa Minisitiri w'Ingabo muri Directeur du Cabinet muri Minisiteri y'Ingabo muri Kanama mu mwaka w'1992. Nubwo yari yaravuye mu gisirikare ku mugaragaro ku 23 Nzeri 1993, yari yaragumanye uyu mwanya kugera mu mwaka w'1994. Bagosora avugaga mu karere kamwe n'uhoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana, wari warabaye perezida kuva mu mwaka w'1973 kugeza mu mwaka w'1994. Bagosora akaba ari umwe mu bagize uruhare rukomeye mu itegura n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, aho nko ku ya Mutarama mu mwaka w'1993 yarusha muri Tanzania ko hari hamaze gusinywa amasezerano yarusha ku gice kirebana no kugabana ubutegetsi. Bagosora icyo gihe yasohotse arakaye avuga ko atashye agiye gutegura imperuka. Bagosora bivugwa kandi ko ubwo yari mu mishyikirano ya gisirikare yabereye ibyumba ahitwa Ingondore, yeruye ko nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'u Rwanda icyo gihe. Ijoro rimwe twaraye Ingondore tugeza saa 11 za mu gitondo, twaraniwe kumvikana ku bintu bimwe. Muzaba hehe? Ahangaha tuzinjizamwe abangana iki? Uyu mutwe uzayoborwa nande? Bizagenda bite? Tugeze saa 11 za mu gitondo twaraniwe kumvikana. Bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki, turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Bagosora kandi yabwiye Eric Machar, umusirikare mukuru mu Bubiligi, ko inzira imwe rukumbi yo gukemura ibibazo by'u Rwanda ari ugukuraho iteka umututsi. Uyu Bagosora kandi yarashinzwe gushyiraho imitwe yitwara gisirikare, yari yitwaga interahamwe yakoraga muri komine zose z'igihugu. Aya matsinda yagombaga gukora afatanyije n'abapolisi ndetse n'ubuyobozi bwa gisirikare. Bagosora yarashinzwe kandi gukwirakwiza intwaro n'imipanga mu Rwanda. Izo mvugo n'imyitwarire byatumye ubwo Jenoside yatangiraga tariki ya 7 Mata mu mwaka w'1994, aho umwe mu bagize uruhare rukomeye mu kuyikwirakwiza no kuyicengeza mu baturage. Bwatumye urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda rumukatira imyaka 35 y'igifungo, yarafungiye muri Mali. Theoneste Bagosora yaje gupfa tariki ya 25 Nzeri 2021. Umusirikare wa kabiri w'umugabo mu Rwanda rwagize ni Lieutenant Colonel Nathan Nsengiyumva. Uyu Colonel Nathan Nsengiyumva ni umwe mu basirikare bari bakomeye kuri leta ya Habyarimana Juvenal, ko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ari wayoboraga ingabo muri Gisenyi. Umwe mu basirikare ba FARC bari ku ruhembe rw'umugambi wo gutsemba Abatutsi, dore ko mu nama Colonel Bagosora Theoneste yatumije ubwo yavaga i Arusha ari umwe mu bayitabiriye. Ubwo Colonel Bagosora yamaraga gusubira i Kigali avuye i Arusha no gutangaza ko agiye gutegura imperuka ku ya 9 Mutarama 1993, akoresheje inama zitandukanye na bagenzi be b'intagondwa n'abasirikare bakuru nka Colonel Dr. Laurent Baransiritse wayoboraga ibitaro bya gisirikare bya Kanombe, na Lieutenant Colonel Nathan Nsengiyumva wayoboraga ingabo muri Gisenyi. Hari kandi Major Protais Mpiranya wayoboraga abasirikare barindaga Perezida Habyarimana, Major Loise Ntabakuze wayoboraga Bateau Paracommando. Bose bishyize hamwe bashinga ishyirahamwe ry'abicanyi mu ngabo z'u Rwanda baryita Amasasu. Iyo shyirahamwe ryayoborwaga na Bagosora bihimbaga izina rya Komanda Mike Tango, ryabaye ku isonga yo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside mu ngabo z'u Rwanda no gukangurira abasirikare kutazemera kubana n'inkotanyi, ahubwo bakitegura kurimbura Abatutsi kuko ngo bari ibyitso by'inkotanyi. Kubera uruhare Lieutenant Colonel Nathan Nsengiyumva yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, mwaka wa 2008 yakatiwe gufunga burundu, ariko nyuma yo kujurira muri 2011 igihano cyaragabanyijwe gishyirwa ku myaka 15, nyuma y'uko yaramaze guhamwa ibyaha birimo gucura umugambi wo gukora Jenoside, gufatanya cyaha muri Jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu.
Uyu mugabo yaburanishirijwe hamwe na Colonel Bagosora mu rubanza rwamenyekanye nka military case, yaje kurangiza igihano cye arafungurwa. Acumbikirwa mu nyubako z'uru rukiko ya Arusha. Muri 2021 leta ya Nigeria yemeye kumwakirana n'abandi bari bafunguwe n'uru rukiko. Umusirikare wa gatatu w'umugabo mu Rwanda rwagize harimo witwa Protais Mpiranya. Protais Mpiranya ni umwe mu bacurabwenge ba Jenoside. Yahoze akuriye umutwe w'abasirikare barindaga Perezida Juvenal Habyarimana, akaba akekwaho uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ku batazi neza Mpiranya, uyu mugabo yavukiye mu yahoze ari Komine Giciye, Perefegitura Gisenyi, mu mwaka w'1960, uri mu karere ka Nyabihu. Yize amashuri muri aka gace avukamo. Akomeza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye ku kigo cya Shyira, arangiriza yisumbuye mu ishuri rya Byimana. Mu mwaka w'1979 nibwo yagiye mu ishuri rikuru rya gisirikare. Afite imyaka 19, arirangizamo mu mwaka w'1943. Afite ipeti rya Suriyetona. Nabwo yahise yoherezwa gukora muri Gendarmerie. Yakoze imyitozo n'amahugurwa bitandukanye, yaba yo mu Budage, mu Bufaransa n'ahandi, ndetse agenda ahabwa inshingano zinyuranye. Kugeza mu mwaka w'1991 ubwo yimurirwaga mu itsinda ry'abasirikare barinda Perezida. Icyo gihe iryo tsinda ryayoborwaga na Colonel Mpundiye Leonard, gusa biza kurangira mu mwaka w'1993 yanyamusimbuye kuri uwo mwanya. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi niwe wari uyoboye iryo tsinda ry'abasirikare barindaga Perezida. Yahise rifata ubuyobozi nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana tariki ya 6 Mata mu mwaka w'1994. Bimwe mu byo Mpiranya ashinjwa hamwe na bagenzi be ni ubwicanyi ndengakamere bakorewe abanyepolitike bakomeye batavugaga rumwe na leta Mpotozi. Abanyepolitike bahise bicwa, harimo Uwiringiyimana Agatha wari minisitiri w'intebe, hamwe n'abasirikare 10 b'Ababiligi bamurindaga. Bari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro, bishwe mu masaha make nyuma y'ihanurwa ry'indege rya Habyarimana. Igitero cyabishe kikaba cyari kiyobowe na Mpiranya ubwe, nk'uko byagiye bigaragazwa na raporo zitandukanye. Uretse uruhare yagize mu ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, Mpiranya ni umwe mu bagize uruhare mu inozwa ry'uyu mugambi. Mpiranya afatwa nk'umwe mu bantu batorotse ubutabera mpuzamahanga igihe kinini, by'umwihariko aza ku mwanya wa 2 ku rutonde rw'abantu bashakishwaga kurusha abandi kubera uruhare rwabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Mpiranya Protais bikaba byaraje gutahurwa ko yapfuye 2006 yishwe n'igituntu maze bigahishwa. Ku mwanya wa 4 mu basirikare babaga mu Rwanda rwagize hariho Aloys Ntabakuze. Aloys Ntabakuze yavutse mu mwaka w'1956, avukira mu cyahoze ari Komine Karagwe Gisenyi. Yize amashuri yisumbuye kuri Musanze, yinjiye mu ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali mu mwaka w'1975 muri promotion ya 16. Yasohotse muri iryo shuri mu mwaka w'1978 ari Suriyetona. Yabaye muri Police Militaire na Bataillon Garde Présidentielle. Nyuma yasubiye muri Police Militaire aho yagizwe umukuru w'uwo mutwe kugeza mu mwaka w'1947, aho yavuye ajya kwiga mu ishuri rya gisirikare Commandant General Staff College muri Kansas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Arangije muri iryo shuri yoherejwe gutegeka Battalion Paracommand Kanombe. Asimbuye Colonel Stanislas Mayor utakiri mu buzima. Bimwe mu byo Aloys Ntabakuze aregwa hamwe na bagenzi be harimo gucura umugambi wo gukora Jenoside, gufatanya cyaha muri Jenoside n'ibyaha byibasiye inyoko muntu.